Yes, bihe byiza kuri wowe ukurikiye Dash Dash TV. Ahangaha turi harya ni muhe murenge? Mu murenge wa Kabuye. Twongeye gusura wa mwana wacu witwa Junior, wahuye n'ikibazo afite amezi atanu, akaza guhura n'ikibazo cy'uburwayi budasobanutse, akajya byimbinda ndetse n'amatama. Twongeye twagarutse abagira neza bakusanyije inkunga, duhuriye muri groupe ya WhatsApp bakusanya inkunga y'amafaranga ngira ngo umwana hariya arimo arayabara kugira ngo tuyashyikirize mama Junior. Ntabwo ari amafaranga menshi pe, wenda ku buryo yamuhindurira ubuzima, ariko ashobora gusunika iminsi agiye kubisobanura. Yes, reka uyu mwana wenda uri kuyabara ayamushyikirize atubwire ngo nangahe. Ijana na makumyabiri. Ayo niyo abakunzi bo muri group ya WhatsApp baje gukusanya. Yashyize mama Junior. Yes, mama Junior, byakiriye ute? Byakiriye neza. Barakoze, Imana ibahe umugisha. Bagize neza. Ntabwo ari menshi dukurikije ikibazo cy'umwana ukuntu kimeze. Icyo ari kubwunganire ku mibereho yawe? Nabasha kwishyuramo inzu, nkabasha kumushakiramo icyo kurya, nkabasha no kuba namugurira utubuto. Imana ibahe umugisha. N'ubu amezi yari agiye kuba ari abiri, amezi yari abaye abiri ntatarabasha kubona icyo kwishyura inzu. Ngiye kubasha gukuraho make yambe nyishyuye inzu, ayandi nkomeze nyite ku mwana. Nshake utubuto mugurire, nshake n'utwo kumugabo, n'utwo kumuha. N'ubu ngubu no kurya yari Imana mfasha. N'ubu ngubu utwo najyaga mbona nagiye gufurira abaturanyi, nabona ikiraka cyo kuvoma, nabona nagiye guhinga nkabona icyo kiraka, nayakoragamo tike nkajyana umwana kwa muganga. Ati none ntagire na kimwe bamumarira, none murakoze. Mbonye icyo kwishyura inzu, mbonye n'icyo kuba nahahira abana icyo kurya. Namujyanaga nubwo nadutegeshagamo nkadukoramo tike, nagera kwa muganga nkishyura ntagire ikintu na kimwe baba bamumarira, nyine nkadutanga nkatahira aho ngaho. Saho munkuye ntegereje umugambi w'Imana. Abagira neza nababwira ati bagize neza, barakoze, Imana ibahe umugisha. Ntabwo nari nzi yuko abanyamakuru baza kundeba, ntabwo nari nzi yuko babasha hari icyo babasha kuba bari n'iyi nkunga bayibasha kuyingezaho. Nta cyizere wari ufite? Ntacyo. Wumvaga wenda ari gufata amakuru wenda umuntu akagenda? Ariko ndabashimira kuba hari mutaranyibagiwe, mwarantekerejeho n'umwana wanjye. Ubushize wari watubwiye yuko uzajya guhura n'umuganga ariko wa mbere. Igisubizo yaguhaye ni iki? Byagenze gute? Igisubizo yatubwira ukuntu byari bimeze mbere yo guhura nawe, icyo yari yakubwiye n'icyo yakubwiye nyuma yo guhura nawe. Igisubizo yampaye ngiye guhura nawe yarambwiye yuko uyu mwana yavurirwa hanze, yajya hanze akagenda akamukuramo no mwijima ngo urimo ngo ni munini, bakamushyiriramo ubundi ngo mu Rwanda ntabwo byashoboka. Ngo mu Rwanda ngo bamubaze bakawukuramo ngo yahita apfa. Bageze rero hanze ngo nibo bafite ubushobozi bwo kuba bateruramo no mwijima bakamushyiriramo ubundi. Bakubwiye se ko bisaba amafaranga n'iki kugira? Bambwiye ko bisaba miliyoni 27. Biragoye, nta hantu nazikura. Ngize ubushobozi nyine bwaba bwamujyana kumuvuriza ahandi, mbonye ubushobozi namujyana, bakaba bamujyana hanze nyine bakaba bamuvura,
ariko mu gihe nta bushobozi mfite nta kundi kuntu nabigenza. Hari umumama uba hanze witwa Zena, nise Zena, sinzi niba wenda ariyo mazina nyakuri, yabonye inkuru yawe arambwira ati uzagerageza umuhe umuti w'ibibabi by'ipapayi cyangwa imizi y'ipapayi ngo ukajya ubishyira mu mazi hanyuma ukaba wabimuha, bimwe mu bintu byoza mu nda bikoza n'uwo mwijima, hanyuma imizi y'ipapayi nayo ukajya uyisekura hanyuma ukayicanira amazi avuyemo ukamwina, nabyo ngo ni bimwe mu bintu byafasha umwana. Wigeze ubigerageza? Nigeze kubikubwiraho? Narabigerageje, narabitetse, natetse ibibabi by'ipapayi nteka n'imizi, maze kubitogosa nkajyamo amazi yabyo. N'ubu ngubu ndacyabimuha ariko nta kintu na kimwe mba nagihindukaho. Ariko nta n'ikibazo agira iyo ubimuhaye? Nta kibazo agira, ndabimuha akabinywa nk'amazi. Nasaba yuko habonetse nyine wantera inkunga akamfasha nkaba nabasha kubona ubushobozi bwamujyana hanze yabakoze. Yes, mu bandi bavandimwe bifuje kugufasha harimo umuhanzi witwa Safi Madiba, yanyatse nimero yawe. Safi uramuzi cyangwa mwigeze muvugana? Ntabwo twigeze tuvugana, nyine njya mwumva kuri radiyo. Ariko icyizere kirahari ko niwe yarabyemeye agomba kuzabikora n'umuntu w'umugabo. Nizeye yuko azabikora. Ariko ndi kubona amatama yaragabanutse. Nuko ahora ntago ajya agabanuka. Ushobora kuba wakwibutsa ukuntu Juni yafashwe, abantu babibonye bwa mbere. Juni yafatwa yatangiye yavuye kwa muganga ari muzima, agejeje mu mezi atanu atangira aba kubyimba inda, abyimba inda n'amatama. Arangije kubyimba inda n'amatama tumujyana mu Kinyarwanda, ibintu akajya bimufata nyine bikamutatsa nk'igihunyira. Umwana tumujyana mu Kinyarwanda tubona biranze, tumujyana Kibagabaga, mujyanye Kibagabaga biranga, mujyana Shehashika. Maze kumugeza Shehashika arambwira ati tumucishe mu cyuma, bamucisha mu cyuma ngo arebe ikibazo gituma abyimba inda bivaho, bamucisha muri kogarafi. Amaze kumucisha muri kogarafi naho barangira nabyo bivaho, barangira bamufata ibizami by'amaraso. Arambwira ngo nintegereze umuganga udahari bazabonana. Ndamutegereza, maze kumutegereza araza kuwa mbere arambwira ati uyu mwana ntago twabonye inda, umwijima warangiritse kandi wabaye munini cyane mu nda, uyu mwana ntago yavurirwa mu Rwanda ngo yavurirwa hanze, ngo bamubaze mu Rwanda yahita apfa. Ngo nimitemo kuba namubona ameze gutya cyangwa nkahitamo kuba bamubaga nkamubura. Arangije arambwira ati njye nta bushobozi mfite n'ibyo ngo byose nakwirirwa mbikubwira, kuko nanjye mfite icyo nakora, nakabaye nagikora. Ati none nta kundi kuntu nabigenza. Ati izo miliyoni ntazo nabasha kubona, nanjye wari umuganga ubimbwira ngo yakabaye yakabimfashije. Arambwira ngo nitahire ngo ngende ntegereze icyo Imana izakora. Ndasaba leta y'umubyeyi wacu ko ari icyo yamfasha, akaba yamfasha kuvuza uyu mwana, kuko njyewe nta bushobozi na bukeya mfite bwamuvuza. Akaba hari icyo yamfasha, akaba yantera inkunga uyu mwana wanjye nabasha kuba yancika mureba. Icyo nakongeraho, abanteye inkunga bagize neza, barakoze, Imana ibahe umugisha. Kandi habonetse undi nyine akaba yamfasha nkaba nagira ubushobozi bwo kumujyana hanze, yabakoze, yabagize neza, Imana imuhe umugisha. Uyu ni Mama Junior, na Junior ni umumama namumenye kubera umuturanyi we. Umuturanyi we yarampamagara ambwira ati kankohereza ifoto urebe umwana ufite ikibazo gikomeye cyane, abyimba inda n'amatama. Abantu babonye wenda amashusho ya mbere barabibonye, twamukuyemo imyenda abantu bari
bari kutangaho nibitekerezo bavuga ku mwana rwose urwayi bwe butangaje cyane ariko icyo gihe mama Junior yari yatubwiye yuko hari gahunda afitanye na muganga kuba muganga yari yamuhaye gahunda yuko baza bagasuzuma bakareba icyo gihe hari muri CHK niba nibuka neza hari muri CHK mama Junior yagiyemo yagiyeyo ariko ajyayo twakoze inkuru nitwamenya uko byagenze ninabwiye inkuru nayishyize kuri Dash Dash TV hanyuma bagira neza bihuza natwe dukusanya inkunga ntoya mwabibonye twashyikirije mama Junior ariko urumva ko ikibazo n'ubundi kiracyari kirekire cyane kubera ko umuganga yamukuri inzira ku murima amubwira yuko umwijima w'umwana wangiritse cyane ku buryo byasaba yuko ajya mu Buhinde akaba ariho bashobora kuba bamuvuza cyangwa se hanze y'u Rwanda ko ariho bishobora kuba byakunda umwana yakira urabona n'umwana rwose uteye impuhwe cyane aracyari muto imyaka 2 n'igice mama Junior aravuga ati umwana arimo aranca mu ntoki mbireba ni ukuvuga wenda ababishinzwe yaba leta n'abandi bagira neza batandukanye yaba minisante abareberera abana uyu mwana rwose dushaka kurokora ubuzima bwe turamutse dushyize hamwe akaba ari icyo nanjye nakongeraho mama Junior rero ndagushimiye ku bw'umwanya wawe kandi ukomeze wihangane ku isi urabizi nyine ni ko ubuzima bumera ya bari ibibazo byiza nibi bihora bisimburana ariko ndabizi ko uri umuntu ukomeye no kuba warabashe kwihanganira kubana nawe iyo myaka yose kandi ukimurwanaho nk'umubyeyi urumva umubyeyi byumvikana yuko ugomba nyine kurwana ku mwana wawe uko byagenda kose ya nihagira rero abandi bagira neza baboneka bifuza ko bagufasha nk'uko hari bamwe bagiye banyandikira yaba kuri Instagram yaba kuri WhatsApp no kuri YouTube no kuri Facebook arabagira neza bamwe bagiye banyandikira batanga amasezerano wenda ayo masezerano niba yasohoza n'ubundi uzabona twongeye kugaruka ku cyiciro cya gatatu ubu twari tuje kugira ngo tukugezeho icyiciro cya mbere cy'inkunga yabonetse n'abantu badukurikira kuri WhatsApp nabo tubereke yuko koko ibintu bimeze ikindi banamenya amakuru ya Junior ko bihagaze nyuma yo kuva mu bitaro ubwo nagushimira narakomeza kwifuriza kugira umutima wo kwihangana nanagusabira imigisha yose ku Mana ikomeze gufashe Imana nibishaka kandi ndabizi ko ibishaka kuko Imana ihora twifuriza ibyiza bizagenda neza uko byagenda kose sinzi wena niba hari akajambo ka nyuma wakongeraho hanyuma nkagushimira wakoze cyane no kunyakira mu rugo Imana iguhe umugisha nawe Imana iguhe umugisha kuba wantekerejeho ukaba waje kutureba nta uza nta nubwo twateze rwose ko wahindukira ukaba wagaruka nta nubwo twateze yuko wajya unaduhamagara rwose ariko turagushimiye kuko watwibutse wakoze Imana iguhe umugisha muraho neza ndabashuhuje mwese amazina yanjye nitwa Ntaganira Theogene mba muri groupe ifasha Junior wa mwana mwabonye ufite ikibazo cy'umwijima ndetse n'impyiko rero muri uyu mwanya ndagira ngo nshimire cyane buri muntu wese wafashe kuri bike afite akumva yasangira n'umuryango wa Junior ntabwo wenda ari ubufasha bukomeye cyane bwamuvuza mu rwego mpuzamahanga ariko icyo twakoze ni ikintu cyiza rero ndashimira buri umwe wese uruhare yagize kwitanga yagize yikora ku mufuka kugira ngo dushyire hamwe iyo nkunga yabonetse nkaba mbamenyesha ko kuri uyu munsi ngira ngo iyo nkunga Junior yayihawe rero niyo kumusunika iminsi kandi dukomeze twitange twishimye rero nawe nagushimira ni wowe ugize uruhare cyane mu gutuma Junior abantu bamumenya bamubona nawe Imana iguhe umugisha ku ruhare runini wowe warukoze iyo umucaho ukicecekera n'ugira uwo mutima nta muntu umwe waramenye ikibazo cya Junior urakoze cyane ndabyibuka ubwo namunyuragaho nasanze yicaye ku irembo nuko ndamusuhuza mbona ari umwana ufite ikibazo namubaza amazina agaceceka nibwo nabajije mama we aransobanurira mbasha kubimenya ariko ndavuga ni nzamukorera nzafatanya na bagenzi banjye tumukorera ubuvugizi nawe ndagushimira Dashimo kuba warabigize initiative ukaza ugakora iyi nkuru abantu bakabibona bakaba baritanze kuri uru rwego kandi twizera ko hari n'abandi bazaboneka n'abandi bazabona iyi nkuru nanone bikabakora ku mutima muzagira ikintu mukora ni ukuri kandi turabashimiye tubivanye ku mutima wavuga iki ku mutima wagufasha kuba warahanyuze nawe ukumva umutima uragukomanga ntabwo ari bya buri wese
ariko numugisha ku rundi ruhande nge niko mbifata kuri wabivuga hiye. Urakoze cyane, ni kibazo kizumbajije. Icyo nabivugaho, abantu benshi bibwira ko gufasha ari uko umuntu afite ibya mirenge cyangwa se byinshi. Ngira ngo icyo bisaba ni umutima wo gufasha. Bike waba ufite igihumbi ugatanga 500, waba ufite 5 ukavuga tereka nkoreho igihumbi nsangire na mugenzi wanjye, tuba abashe nawe gusunika iminsi. Rero gufasha ntabwo ari uko ufite amafaranga menshi, ahubwo bike ufite ugakuraho bike ugasangira na mugenzi wawe, niwo mutima usabwa. Rero ndashishikariza buri muntu wese, abanyarwanda burya tugira impuhwe hafi ya twese, ni umuco duhuje. Nizere ko buri wese yagira uko bimukoraho akaba yakwikoramo akavatirika nge nsangira na bagenzi banjye. Si uyu mwana gusa, hari n'abandi benshi. Muzi ko dufite abantu benshi bababaye muri iki gihugu, abana b'imfubyi, abakene, batishoboye. Uzajya ahura na mugenzi we, namushikariza kujya asangira nawe. Murakoze. Ubundi buvugizi wakorera wenda Junior? Ya, ntabwo wenda navuga ko ibi bihagije dukoze. Icyo navuga ni uko undi muntu wese byakora ku mutima kumva yagira ikintu yakora akaba yamufasha ku giti cye cyangwa se akabikisha muri groupe nk'uko twabikoze yabikora. Ngira ngo mwumvise ko akeneye ubufasha bukomeye busaba amafaranga menshi kuba yavuzwa ku rwego ndetse rugera mpuzamahanga, ntabwo ari ibintu byakorwa na buri muntu wese. Haramutse habonetse umuterankunga uboneka, uyu mwana akabasha kuvuzwa, birashoboka ko yakira. Jini wakira, yakira rwose. Jini, hello, si wakira ra? Urakoze cyane, ndabashimiye. Urakoze nawe.